namahuri imana yongerabane namwereko nange nezere ko mukomeje kugubganiza no kugira umugisha mbyo kora byose ni uwe mukunzo wacu tema kwana tumigana byose namagara tandukanye tugutegura tugukugeza gatanu kuri gatanu tugeza amakuru mesha atandukanye mu ngingo zinyuranye zibyo byakomeje kugira ndivuga hirye hino unyemererenze kugwikaze muri aya makuru yacu gizwe ku isaha yacu none tujye kugite twinjira tukareba byinshi bitandukanye nubundi bikomeza kugenda bituruka mu binyamakuru byandikira mu Rwanda ndetse no hanze yaro na makuru rero afite nyisano n'umutekano politiki n'ibindi bitandukanye rero by'umwihariko rero nitaninjamo ndukibanda ku ntambara imaje kuyuguza isi nayo navuga ko imaje gufata intera ni intambara ikomeje kubera muri Israel kabisa aho igihugu cya Israel gihanganye n'igihugu cya Palestine by'umwihariko n'umutwe wa Hamas ni ibintu bikomeye cyane byakomeje kugenda bivugwa hangaha ndetse byakomeje kugenda bihindura isura ndaza no nkubwira yuko leta zunze ubumwe za Amerika zamajije kwinjira muri iyi ntambara byagenze gute ngo wayikaze reka tubirebere hamwe ndabikesha umuseke Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatangaje ko igiye kohereza amato n'indege by'intambara hafi ya Israel mu rwego rwo gufasha iki gihugu kiri mu ntambara n'umutwe wa Hamas kuri uyu munsi nk'uko bigaragazwa ndetse intambara yatangiye ku cyumweru hari ku itariki 8 ukwakira no 23 intambara yarazindutse rwose hagati ya Israel n'abarwanyi ba Hamas baturutse mu gihugu cya Palestine bakagaba ibitero mu bice bitandukanye ndetse bakica abaturage abandi bakabashimuta n'abasirikare b'igihugu cya Israel ni igikorwa cyarakaje cyane Israel maze ubutegetsi bwa Benjamin Netanyahu nubwo nabwo buhita butangaza ko butangije intambara ku mugaragaro yeruye n'abarwanyi b'uyu mutwe wa Hamas Leta Zunze Ubumwe za Amerika isanzwe ari igihugu cy'inshuti z'akadasohoka n'igihugu cya Israel ndetse n'umufatanyabikorwa wayo mu by'intambara yatangaje ko nayo igiye kwinjira muri iyi ntambara ifatanyije n'iki gihugu bagasyonyora akagaguka kagahugu ka Palestine umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Minisiteri y'Ingabo wa Amerika n'uwitwa muri Pentagon n'uwitwa Lloyd Austin yatangaje ko igihugu cye cyatangiye kohereza amato n'indege by'intambara hafi na Israel ku buryo igihe cyose byakifashishwa mu kurengera Israel mu buryo bwihuse cyane nyamuneka iyi ntambara ntabwo ishobora kuba yavamo intambara y'isi ntabwo ishobora kuba yaza kuvamo intambara ishobora kuba yakururana kururana ikaba yavamo intambara y'isi impamvu nkubwira ibi ngibi kabisa nuko n'ibihugu by'abarabu nabyo byakomeje kugenda birakara kabisa cyane ko igihugu cya Palestine n'igihugu kibutuwemo umubare munini w'abayisilamu ndetse bakaba barakaye cyane avuga ko bagomba kwinjira muri intambara ndetse bagafasha igihugu cya Palestine ku ruhembe rwo hejuru hariyo nk'igihugu cya Turikiya cyane ko iki gihugu n'umuntu gifitanye ibibazo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika narabigarutseho ngira ngo ushobora kuba warabyumvishe yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zarashe amato ya zarashe drone ya yaba bagabo yari yoherejwe muri Iraq mazuhuni nabyo nibyacana waka kabisa kugeza ku munota none rero urumva ko nabo rero bafite umwa bafite ubushake bwo kwita bashobora no kwita binjira muri iyi ntambara ibintu bikaza kuba byaba uruhererekanye bigakwira ku isi yose igihugu cya Turikiya kimaze iminsi kitarebana neza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwo iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyarasaga drone y'intambara y'iki gihugu cya Iraq yari yoherejwe hariya kugira ngo ibashe kuba yahangana n'ibyihebe nabyo ngo byazengereje Turikiya maze ubundi Leta Zunze Ubumwe za Amerika igikorwa bafashe nko gushyanuka ndetse cyanateje kutumvikana neza hagati y'ibihugu byombi bahita bahanura iyo ndege iya drone bavuga ko ihetse ibisasu kugeza ku munota wa none nk'uko rero bakomeza kugenda babitangaza ibi kandi byo bigatangazwa n'umutwe wa Hamas icyo nakubwira nuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika umunyabanga minisitiri w'ingabo uyu Floyd Augustin amaje gutangaza ibi ngibi yuko bagiye kwinjira mu ntambara ibyo bigitangazwa kandi umutwe wa Hamas nawo wahise usohora itangazo uvuga ko ibiri kuba ari ubushotoranyi bwa Amerika ku baturage ba Palestine kandi ko ashobora naho kwivangamo inshuti zabo Hamas yanditse itangazo rivuga ko Amerika igiye guha Israel ubufasha bw'indege ibyo ni ukugira uruhare mu gushotora abaturage bacu ndetse no kutugabaho intambara yeruye mu buryo bugaragara bw'imirwano ihoraho kandi igamije kuturimbura nk'uko babifitiye ubushobozi ndetse batangiye kugenda babyegereza umutima no kubikora
kuvimirwa ne yatangira ibinyamakuru nka BBC na Al Jazeera biratangaza ko imaze kugwamo abantu basaga 1300 ku mpande zombi ndetse umujyi wa Gaza ukaba wahindutse umuyonga kubera ibisasu biri kusukaho ubutitsa ibintu byakomeje kureka kuba bibahugwe byabyiza biba bibikurushaho aho iyi ntambara byitezwe ishobora kuza kuba yajya hejuru ya Ukraine yatangiye ku itariki ya 2024 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka watambutse rero ibi byose rero bikomeza kugenda byerekana ko ibintu bitasa kuba byakoroha na gatoya uburyo ugiye kureba umujyi kabisa wasutsweho ibisasu biremereye cyane n'umuyonga gusa igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nacyo kikaba cyatumaje kwindekara ko kigiye kwijanditse muri iyi ntambara ni ntambara ishobora kuza kubyutsa rero ibindi bihugu by'abarabu biza kuba byashyigikira Palestine abyumwereko ikizwuze ko kishobora kwita kiza mu byihuse cyane ni igihugu cya Turkiya ndetse akabazamo nibyo biri bihugu bya Iran na Afghanistan cyane ko byose ari bihugu n'ubundi bisanzwe bifitanye inzigo n'ubundi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu buryo umwe cyangwa se ubundi mu gihe rero ibihugu by'ubutabarane byaba bigiye kuba byakora icyo twita ngo kuba byajya ku ruhande rwa Israel bishobora kuba byabyara ikibazo cyoroshye cyane ibi rero bitandukanye n'ibyabaye ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2022 mu gihugu cya Ukraine ubwo intambara yatangiragaho agira ngo yatangiye ibihugu byose bikomeye bishyigikiye igihugu cya Ukraine ariko kuri ubu ngubu ni ikintu kitumvikana gato y'uburyo ibihugu bikomeye byo mu Burayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se byo mu Burengerazuba bw'isi birimo birashyigikira iki gihugu cy'u Burusiya ku buryo buri hejuru cyane cyane ko buryo abantu benshi bakurikiye amateka y'intambara ya Palestine nago ari ibintu bije uyu munsi gusa ni ibintu byahozeho kuva mu myaka yatambutse ndetse kuva kera cyane amakimbirane agira ngo bigeze bapfa ubutaka hariya ibi bisasu bigaterwa abaturage bagapfa ku bwinshi ibi byahozeho kuva na mbere hose ayi ntambara yo mutwa Hamas ngira ngo abenshi banavutse ibi bintu babiyumva rero kugeza ku munota none ibikomeje kugenda ifata intera ikomeye cyane ikindi kandi nuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishinjwa mu kuba igendera mu kwaha kwa Israel bitewe n'uburyo iki gihugu cya Israel gifite ubutasi buri hejuru cyane kurusha ubundi bwa Mossad ikindi kandi nanone iki gihugu cya Israel kikaba kimwe mu bihugu gifite ubutare bwa rubini mu gukoramo ibisasu kirimo ndetse bakaba bafite intwaro ndetse ziremereye cyane ikindi kandi nanone babatinyira ku maoperasiyo akomeye cyane bagiye bakora kugeza ku munota none rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika nje akavuga ko ishobora kuba imirigura kuri iki gihugu ndetse kuba yinjiye muri iyi ntambara mu buryo bwihuse cyane bishobora kuba byaza kubyara kaga gakomeye cyane ku buryo abandi banzi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika no bashobora kuhita baca ruhinga nyuma bakinjira na bafatanya n'iki gihugu cya Palestine maze ku buryo iyi ntambara byabyitezwe ko ishobora kumara igihe gitoya ishobora gufata intera ikomeye cyane minisitiri w'ingabo wa Israel yatangaje yuko intambara cyangwa se uburyo byatangiye babona ko bikiri hasi kuruta uko bigiye gukomeza kwiyongera uko amasaha akomeza kugenda yicuma nibyoroshye mw'abantu mwe na cyoroshye ahangaha hari ibazwa ikiza gukurikira ahangaha ubu intambara ya Ukraine yabayicecetswe hagiye zgo intambara ndetse bibazwa ese niki kiza kuba cyakurikira cyane ko ubuzima bw'abatuye isi buri kugenda bujya mu kaga reka mensubikiranga mukanya gatundaje nkurambura ibyinshi kuri intambara cyane ko makuru mice bivugwa ari mice cyane mwifuze kugira umukire mu gikora byose no guhirwa tuzi kubana mu nyuma ni hirwa utera imbere amaremana bane namwe salam shalom.